Karibu, karibu mu nzu y'abakuru. Urifuza iki? Icara, icara, icara. Urashaka iki? Gufata iki? Ibitaro ubutaka babuze, ntabwo urubyaro kuba barubuze. Imana nyinshi nigize ikeneraho. Gufata iki? Gufata iki? Nyine rwose mubyeyi, naje kugira ngo musabe. Mfite umukobwa nakunze bya hatari, ariko uwo mukobwa hari undi muntu uri kumuhanganira yitwa Mukamana. Sohokera, sohokera, sohokera! Nta soni ukazana ikimana hano? Gerageza cyangwa. Rwose mubyeyi, mbabarira tumuhe ikindi zina nimba ari kubangamira. Tumwite mukahi cyane. Hano turi mu nzu y'abakuru. Rwose mubyeyi, nta kibazo, mukashyari ndaryemeye, icyo mva ni ukuba umuti. 100,000, ikibazo nkagitunganya. None se mubyeyi, amafaranga twari nayitwaje, ntabwo nazayazana nje gufata umuti? Nta kibazo, nta kibazo. Nahomeza, nahomeza. Kamutume ibintu ubikana, amafaranga uzayazana. Rwose nta kibazo, ndabyemera mubyeyi. Urananira umwenda w'imbere, icyo kibazo ndagitunganya rwose. Uragenda uzanira umwenda w'imbere. Nta kibazo rwose mubyeyi, ndawuzana. Manza manza usome hano ku ntango y'abakuru. Nurangiza ugende unzanire uwo mwenda w'imbere. Ngaho genda, genda. Aha ni kwa karahuta, katebuka, tebuka. Murakoze babyeyi. Sawa sawa, genda. Karibu, karibu mu nzu y'abakuru. Karibu karahutaka. Ushobora byose. Ufate, ufate. Rwose mubyeyi, hari umukobwa mfite nkunda witwa Mukamana. Muraza, nta soni? Mwese muraza mushyira mu mugabo Mukamana hano, izina rya Satani usumba byose. Ibyo ntibishoboka. Ese mubyeyi, kari ko yitwa nabigenza ute? Urongera ubisubiyemo. Cyakubwira ikizina umwita, wamwita nka madamu Samaki, ikibazo cyawe kigakemuka. Ndashaka ngo umufashe iki? Rwose mubyeyi, ndashaka ko nshakira intsinzi, kuko umuntu umukunda ntabwo baberanye, ni njye tuberanye. Ibyo biroroshye kwa karabutaka, uko niho kubikora. Ugiye kuzana akantu ke kose wabona ko mu ijosi avuyemo ishapure, aho ntabwo tubyemera. Mbese mubyeyi, nzana akantu k'agakufi atari ishapure? Ibyo ngibyo turabyemera. Nyuma y'ibyo byose urazana amafaranga ni 100,000, 100,000, ubundi ikibazo cyawe kigakemuka. Ako mubyeyi, 100,000 kandi byinshi, ntabwo wangabanyiriza nkazana ibihumbi? Ubu hari umugore ushaka cyangwa wajyana imikino? Aho nta mikino ihari, 100,000. Rwose mubyeyi, ibyo byose njye nabizana. Ashyira ngo usoma ku ntango y'abakuru. Ibyo ngibyo maze ugenda ubinzanire, urenga ikibazo cyawe kiratunga. None. Karabutaka businzashira. Ewe data we, aya mafaranga ubundi arariye kabisa. Sha. Utariye wari warya yande. Ndagaswe. Kanyarye karosita kaniko nabaye n'ubundi nta kindi cyaneze imbere. Kanyarye rwose. Karahuta ko musoje akazi. Bitewe n'ubutumire wabizanye. Nabizanye rwose mubyeyi. Hano umuti noneho ugiye gukora. Karahuta kandaje nkwereka icyo ndi cyo. Cyaramwereke. Cyari cyara. Nywa amazi y'umugisha. Nywa amazi y'umugisha. Ufashe imari yawe. Ako nizere ko amafaranga wayazanye. Ariko mbona kibona cy'amadayi. Ndakibona gifite hano. Mukamana wambwiye nakamwiza rya shitani, mbabarire mukacyago. Abakuru barashaka kumenya uwo uriwe. Baba bakwita nde? Nitwa Mugabire. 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 None se na Mugabire yaje gushaka Mukamana, mbese turamurwanira turi babiri? Uyu mupfumu ashobora kuba atubeshya. Reka ndebe, reka nkomeze numve. Nakubwiye ni ukuri. Umukobwa wawe yambaye amafaranga. Yambaye amafaranga. Mwe muretse, mwe muretse, mwe muretse. Cyangwa nta kibazo cyenda kikemura. Mbese Mugabe, Mukamana nkunda niwe waje gushakira umuti? None se ko ubizi, njye nawe wamukunze bene. Ninjye wamukunze bwa mbere, ahubwo njye nafunika nafunika. Njyewe umukobwa namukunze kuva kera, none urashaka kumuntwara. Ariko si mwana turapfa ubusa. Aha kavuna moto niho kari kuduteranya. Twakubise kajya dute. Ma, ni wowe mfitanye nawe ikibazo, ntabwo mfitanye ikibazo n'uyu nguyu. Ariko si mwana utajyana ikibazo. Mwicare, mwicare. Nuba muri gusuzugura abakuru. Ntasoni. Ariko se karabutaka. Tujye tuganire. Ushaka kutubesha. Njye karabutaka. Karabutaka rwose twavuganye ko umuti uzama uzatsindira umukobwa. None se uyu nguyu wabijemo gute? Abakobwa ni bangahe? Buri wese afite umukobwa we. Rwose mubyeyi, sinakubwiye ko umukobwa muhanganiye na Mugabire. Mbese niko bimeze. Mutuze, nimutuze, kandi ndaje mbazanire umuti. Mwicare mutuze kwa karabutaka. Ndaje mbazanire umuti.